Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza nk'ibisanzwe niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana ko tubagezaho video nziza cyane zubaka aho kugira ngo zisenye urukundo ruri hagati yawe n'uwo muri gukundana ntugende kure reba ibi bintu 10 kugeza birangiye kugira ngo ubashe kumenya kuko ni benshi munyandikira mumbaza muti nibihe bimenyetso bigaragara bifatika nshora kureba nkahita amenya ni uyu mukobwa ari kunkunda nyabyo cyangwa se uyu nguyu arimo arancanga Ikimenyetso cya mbere rero uzabona uyu mukobwa kugaragariza niki uyu mukobwa uzabona cyitse ku basore bose bashobora kuba bamuteretaga ariko yibande kuri wowe ntago ari wa muntu ushaka kugira ngo agutendeke niba gukunda nyabyo nuko azi yuko iyo hari umusore wundi uhagurutse ushaka kugira ngo agukunde ni ibintu bizana ibibazo muri uwo mubano wanyu so we rero nk'umukobwa wahisemo wafashe umwanzuro iyo azi neza yuko yagukunze mu byukuri acika kuri buri musore wese azi neza yuko amutereta abakobwa bagira amabanga akomeye cyane ku buryo udashaka kumenyutsi ese yaba afite uwundi ruhande we kubwe ababizi ariko iyo yamenye yuko uwo muntu ashaka kugira ngo yivange kandi azi neza yuko yaguhaye urukundo rwe icyakora niki ashakisha liste yo kubloka uwo muntu akamuterera aho ngaho ukabona yuko ntashaka yuko bivanga mu rukundo rwanyu kuko mu byukuri agukunda nyabyo ikimenyetso cya kabiri hano ni iki gishobora kukwereka yuko uyu mukobwa mu byukuri ari wowe arimo aritaho uyu mukobwa iyo ufite ikibazo runaka urarwaye se cyangwa se ugize ikibazo mu buzima busanzwe uyu mukobwa uzabona ahangayitse kurusha uko wowe umeze aha niho ubibonera uti ese uyu muntu koko urimo uritwara rika ubu buryo turimo turakundana ejo cyangwa ejo bundi naba umugore wanjye bizamera gute aha niho ubona yuko affection ihabwa gute umuntu waguhakea gute ni mu gihe wowe ubona uri mu bibazo aho uvuga uti ndabigenza gute nabuze iki kintu runaka ukabona ni wa muntu uri ruhande rwawe ni wa wundi udashaka kubona uri hasi ni wa wundi wumva yuko ikibazo cyawe kigomba kubonerwa igisubizo hari kare uyu mukobwa uzabona guha affection nyinshi cyane igihe urwaye uzabona yirukanka ari kwa muganga uzabona agushakira imiti kuko ari kuguha cya kintu cya affection nk'icy'umubyeyi atanga ku mwana we mu byukuri kuko ahangaha niho ubibonera uti uyu muntu ese afite ubumuntu muri wese aho uzabibona yuko mu byukuri umukobwa niba gukunda azakwitaho bishoboka cyane mu gihe ufite ibibazo cyangwa se mu gihe urwaye uzabona imbaraga yabishyizemo uzabona uburyo yashakishije kugira ngo iki kibazo kibonerwe umuti uzasanga uyu mukobwa akubaza ibibazo byinshi cyane bishoboka akenshi bikuganishaho kuri wowe ntabwo azaza kubaza ibibazo nk'ibyo muri geography cyangwa se histoire cyangwa ibindi uzabona yibanda ku buzima bwawe urugero asa nkaho ari kubaza background yawe ihagaze gute uri muntu ki ukunda iki wangi iki you know akubaza ati ese niki kigushimisha mu buzima ibi byose nuko ashaka kugira ngo agerageze a building ikintu cya emotion connection hagati yawe n'uwo mukobwa uko mu bintu bituma umukobwa yitegura muri buri kintu cyose bishobora gutuma aba ready mu bintu byose nuko habaho icyo kintu cya emotion connection hagati yanyu mwembi so ibyo rero nibyo bimufasha mu gihe rero ari kukubaza ibyo bibazo usanzwe utabazwa na buri muntu wese cyo ni ikintu cyiza ugomba kurebaho umukobwa niba ushaka kumenya yuko koko agukunda ikindi kintu uzasanga uyu mukobwa aguhereza impano mu byukuri zifite icyo zishaka kuvuga mu buzima iyo umukobwa aguhaye ikintu nuko kiba kivuye kure cyane kandi gifite insobanuro so mu gihe ubona urugera kuza ni isaha nuko ashaka kugira ngo wambare iyo saha ibe nka souvenir niba kuguriye ikintu runaka you know hagati yanyu mwembi bitewe n'ibintu ukunda nuko ashaka kugira ngo icyo kintu urugero ujye ukirebaho buri munsi gise nkaho kimukwibukije umunsi ku wundi so, icyo rero ni ikimenyetso cyiza cyane iyo ubona yuko umukobwa yitanze akagushakira nk'ikintu cy'impano you know gifite insobanuro mu buzima bwawe
aho uhita umenya uti vrema yarwinjiye mu rukundo. Ikindi kintu kizabikwereka uyu mukobwa uzasanga gushyira muri gahunda ze nyinshi cyane. Iyo mwambashije gukora cya kintu cya connection urukundo rukatangira kugaragara hagati yanyu, uzasanga ibiganiro bye byose agushyiramo. Niba ari kuvuga ibintu byo muri future, niba ari kuvuga ibintu you know ashaka gukora mu bihe bizaza, uzasanga toujours agushyira muri planize. Turajyana kuri lunch, ese dufite gahunda ki muri weekend, ese turapanga iki, turareba ko twazasohokera ahantu runaka. Urabona yuko ari gukoresha ijambo tu aho kugira ngo akoreshe njyewe nk'uko byari bimeze mbere. Iyo umukobwa rero agufitiye gahunda n'ibyo biganiro, ubona yuko agushyiramo muri planize cyangwa se muri fitiye, akubwira ibihe bizaza cyangwa se niki ateganya kuzakora, ariko nawe akagushyiramo. Iyo ni sinye nziza cyane, ugomba kureba iyo umukobwa koko uvuga uti arankunda cyangwa se bimeze gute. Uzasanga uyu mukobwa ikindi kintu akora mu by'ukuri gitandukanye n'uburyo ushobora kuba uzi abandi bakobwa. Uyu mukobwa azagerageza aguhuze n'inshuti ze. Ni ikintu cyiza cyane kishaka kukwereka yuko mu by'ukuri yakwakiriye. Aguhuze n'inshuti ze, aguhuze n'abavandimwe be, ashaka kugira ngo mumenyane. Nuko ashaka kugira ngo arebe uburyo witwararika muri uwo muryango we, mu by'ukuri bakumenye nkuko nawe yakumenye kandi yaguhisemo. Icyo rero ni ikintu cyiza cyane iyo yakubyiye abavandimwe cyangwa se inshuti ze. Uyu mukobwa uzasanga niba afite umwanya mutoya ukamusaba uti ese twabonana, mu by'ukuri ntabwo azaguhakanira. Umwanya we mutoya ashobora kuba afite uwo ari we wose, uyu mukobwa ntazabura umwanya yuko mubonana. Niba umubwiye uti ese muri makeya twasohoka nimugoroba cyangwa se ejo bimeze gute, niba yari afite na gahunda n'inshuti ze cyangwa se abavandimwe, azagerageza abaganiriza ababwira ati mfitanye gahunda n'umusheri wanjye, turapanga gukora ibi n'ibi, so ndakeka niba twari dufitanye iyi gahunda reka tushyire uwundi munsi, ariko ndashaka kugira ngo tubonane nawe. Mu by'ukuri ntabwo akuburira umwanya. Icyo ni ikintu cyiza cyane ugomba gushyiraho amaso cyane iyo uri gukundana n'umukobwa. Iyo ubona yuko atakwimye umwanya we mu by'ukuri, urabizi ko hari abakobwa sometime umuhamagara akakubwira ati ukamugira uti tubonane, akakubwira ati ah reka tubigire ejo, ejo hagira ati habaye ikibazo tubigire ejo bundi, ugahora muri ibyo ngibyo kugeza igihe ubona ucitse intege. Iyo umukobwa akwiyumvamo mu by'ukuri nyabyo, nta n'umunsi n'umwe akuburira umwanya. Icyo rero ni ikimenyetso cyiza ugomba kureba. Iyo umukobwa yakikweretse ugomba kuvuga uti voilà yamisemo mu by'ukuri. Ikindi kintu uzabona uyu mukobwa akora cyane gitandukanye n'ukuntu ushobora kubona abandi bakobwa, aragushyigikira cyane kugira ngo ugere ku nzozi zawe, kugira ngo ugere kuri cya kintu wifuje mu buzima bwawe. Uhora uvuga uti ndashaka kuba gutya, ndashaka kurangiza ishuri, ndashaka gukora iki n'iki, you know, inzozi ufite mu buzima bwawe. Uyu mukobwa aragerageza akakwegera, ha imbaraga zose zishoboka, ntaguca intege, akakwereka ko ibintu byose bishoboka kandi icyo kintu mu by'ukuri ushobora kukigeraho. Nubona umukobwa rero uguha inkunga mu bitekerezo, atagusubiza inyuma akubwira ati icyo kintu ndabona kimeze gutya na gutya, mu by'ukuri uwo mukobwa ni uwo gufata neza, kubera yuko yagushyigikiye n'uko mu by'ukuri aba yakwemeye muri uwo mubano. Uyu mukobwa akwifunguraho uko ashoboye kose, ntabwo ari wa muntu ubona ikintu ngo aceceke. Iyo yagukunze nyabyo mu by'ukuri arakwifunguraho, akubwira ikimubabaje, akumubwira ikimushimishije. Niba hari ibintu mushobora kuba mukora mu rukundo rwanyu, urugero bikasa nk'aho bimubangamiye, aragerageza akabikubwira ati niba wampamagaraga kabiri ku munsi wakongeyeho inshuro imwe bikaba gatatu, urabona. So, iyo hari ikintu kimubangamiye muri uwo mubano wanyu, ntago agishyira
hasi aragerageza akakikubwira kugira ngo abone yuko gikemuka aho kugira ngo bizazambe mu gihe kizaza. So arakwifungura akakubwira icyamubabaje, icyamushimishije umunsi wo ko wagenze. You know, abakobwa bavuga amagambo menshi cyane, araza kabisa akicara iruhande rwawe akagusomera buri kintu cyose kuko akwifunguyeho, kuko yumva yuko ari aleze cyane imbere yawe. Niyo mpamvu azakakubwira buri kintu cyose gishobora kuba cyamubayeho uko umunsi we wagenze, buri kintu cyose muri make araza akakikubwira. Nuko agukunda nyabyo, kuko utagukunda ndumva ataza yirukanka akubwira buri kintu cye cyose. Ikintu cya nyuma hari uzasanga uyu mukobwa akora kikugaragariza yuko agukunda mu by'ukuri, nta n'umunsi n'umwe yifuza yuko uhinduka. Hari abantu baza mu buzima bwawe muri make biteze yuko bafite gahunda yo guhindura uwo uriwe. Uyu mukobwa rero yubahirize ikintu kitwa personalite yawe, ikintu kitwa values zawe ugenderaho. Buri kintu cyose ufite muri wowe ntago ashaka kuza mu buzima bwawe ngo agihindure. Muri makeya akwakira ukuri. Nkuko bivugwa yuko iyo wakunze umuntu mu byiza ndetse no mu bibi ugomba kuba uri happy. So niko abikugaragariza nawe. So ntago akuzaho ngo atangire kubwira ati ndashaka kino na kino gihinduka ku bwanjye, ahubwo akwakira ukuri kandi akakubahira icyo ngicyo. Nibi bimenyetso rero nashaka kugira ngo mbereke umukobwa ukwereka by'ukuri yuko yagukunze kandi nta kintu na kimwe ahisha inyuma. Nibyo bimenyetso rero akwereka. Niba nawe ufite ibindi bimenyetso aho hasi muri comments ubinganirizeho kugira ngo abandi baza gusoma ibyo bitekerezo muba mwatanze babashe kumenya niki ushobora kuba warabonye ku mukobwa mu by'ukuri mwakundanye. Ni bihe bimenyetso yakweretse bikugaragariza yuko yari yagukunze cyangwa se agukunda nyabyo kano kanya? Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, bye bye.